noneho turi mu mwaka wa 2018 Mutarama izagira iminsi 31 ku ndangaminsi, hanyuma Gashyantare igira iminsi 28, hanyuma Werurwe igira iminsi 31, Mata igira iminsi 30. Ntabwo nakomeje ngo nkomeze ngo ngeze ku mezi 6 kubera yuko tablo ibaye ntoya, ariko icyo ugomba kuzirikana nuko kugira ngo uvuge ngo ukwezi kwanjye iminsi kugira idahinduka niyi cyangwa se iminsi kugira ihindagurika niyi, nuko ugomba kuba warabigenzuye nibura mu gihe cy'amezi 6. Hanyuma rero kubona imihango, uyu mugore tugiye gufataho urugero agiye kubona abona imihango ku itariki 4 z'ukwezi kwa mbere, arangije yongera yibona ku itariki 30 z'ukwezi kwa mbere, hanyuma agiye kubona abona ku itariki 23 z'ukwa kabiri abonye imihango, ku itariki 19 z'ukwa gatatu abona imihango, ku itariki 18 z'ukwa kane abona imihango. Rero twari twabibonye ko umunsi wa mbere w'ukwezi ni umunsi waboneyeho imihango. Ni ukuvuga ngo kuko twari twabibonye hano ya minsi yaboneye imihango igiye irimo hagati. Noneho ngiye kuyitangiza kugira ngo ubone yuko ari umunsi wa mbere w'ukwezi, nyine ukwezi kuba kwatangiriyeho. Ni ukuvuga rero ngo ku itariki 4 z'ukwa mbere yabonye imihango, 30 z'ukwa mbere abona imihango, 23 abona imihango z'ukwa kabiri, 19 z'ukwa gatatu abona imihango, kuri 18 z'ukwa kane abona imihango. Bivuga ngo itariki yaboneye imihango ni wo munsi wa mbere utangira ukwezi. Nkuko rero hita ubibona bisobanura ngo yagiye agira ukwezi kwe kurekure kwagize iminsi 30. Hano mu kwezi kwa mbere yagize iminsi 26, ubukurikira agira 24, ubukurikira agira 24, ubukurikira agira 30. Wenda nta wamenya mu kwezi kuzakurikira mu gihe kisuzuma muri amezi 6 azongera ajye kubona abona agize ukwezi kw'iminsi 26, cyangwa se abona ko iminsi 30 kwisubiyemo, cyangwa se ko iminsi 24 kwisubiremo, cyangwa se agire 27 gutyo. Ariko mu gihe cy'amezi 6 nasuzuma agasanga ukwezi kwe kugufi ntabwo kwigeze kujya munsi y'iminsi 24, ukurekure ntikwigeze kujya hejuru y'iminsi 30, azahita amenya yuko ukwezi kwe kurekure kugira iminsi 30 naho kugufi kukagira iminsi 24, amenye ko ari ukwezi kwe kungana. Nubwo rero mu kwezi kwa mbere yabonye imihango ku wa 4 cyangwa se ku itariki 4 z'ukwa mbere, akongera akayibona ku itariki 30 z'ukwa mbere, ntabwo uyu mugore yagiye mu mihango kabiri mu kwezi. Hari abantu bakunda kubivuga ngo nagiye mu mihango ku itariki, ngo nongera ku itariki, ngo mu kwezi kumwe, ngo kubera iki nagiye mu mihango kabiri mu kwezi. Oya, ntabwo yagiye mu mihango kabiri mu kwezi, kubera yuko ukwezi kwe kwari kurangiye. Bivuga rero ngo kubona imihango inshuro 2 mu kwezi kumwe kw'indangaminsi ntabwo bibuza ko wowe nk'umugore ukwezi kwawe kuba kwashize. Mu kubara ukwezi ufata iminsi igize ukwezi kugufi ugakuramo 20, hanyuma ugafata iminsi igize ukwezi kurekure ugakuramo 11. Ahangaha rero biva kuki? Ni ukubera yuko hari iminsi 5 mbere yuko intangangore irekurwa utagomba gukora imibonano mpuzabitsina, hakaba n'indi minsi 2 nyuma yuko intangangore irekurwa utagomba gukora imibonano mpuzabitsina. Iminsi 5 ya mbere kubera iki? Kubera ko intangangabo zifite ubushobozi bwo kwinjira mu myanya myibarukiro y'umugore igihe habayeho gukora imibonano mpuzabitsina, zikamara hagati y'iminsi 3 n'5 zitarapfa. Hanyuma kandi intangangore yarekuwe nayo ifite ubushobozi bwo kubaho nibura iminsi 2 itarapfa, igitegereje ko habaho gukora imibonano mpuzabitsina, ikabona intangangabo bifatana hakabaho isama. Rero dukoresha imibare 2, ugafata iminsi igize ukwezi kugufi ugakuramo 20, ukongera ugafata iminsi igize ukwezi kurekure ugakuramo 11. Iminsi y'uburumbuke rero bihita bisobanura ko ihera ku munsi wa 4 ikageza ku munsi wa 19. Hari abantu bahita bavuga ngo iyo minsi ni myinshi. Ni myinshi yego, kubera ko ukwezi kwe guhindagurika. Iyo aba kutahindagurikaga ntabwo yari kuba myinshi gutya. Mu kwezi kwa mbere iminsi y'uburumbuke iri hariya muri ririya bara rya pink. Ahangaha kuva ku itariki 7 ukaza ugakomeza ukagera ahangaha ku itariki 22. Hanyuma mu kwezi kukurikira nabwo buri gihe iminsi y'uburumbuke ihera ku munsi wa 4 igakomeza ikagenda ikanangirira hariya kuri wa munsi twamaze kuvuga wa 19 nkuko twe twabibaza. Hanyuma rero bigakomeza bityo. No vuga iyi minsi iri muri pink ni iminsi y'uburumbuke. Aramutse akoze imibonano mpuzabitsina ashobora gusama. Impamvu tuvuga ngo ashobora gusama nuko byanze bikunze ntabwo bisobanura ko usama iyo ukoze imibonano mpuzabitsina mu gihe cy'uburumbuke, ariko uba ufite amahirwe menshi yuko ushobora gusama. Noneho rero iyo umugore abonye imihango ahita amenya umunsi ntangaye yari yarekuriwe. Iyo imihango uyibonye ntabwo umenya igihe intangangore yawe zarekurirwa.
kereka gusa iyo ufite iminsi idahindagurika, aho ndaza kubikwereka. Ariko iyo ufite iminsi ihindagurika birakugoye kuba wamenya ngo intangangore yanjye izarekurwa igihe iki n'iki. Ariko iyo ubonye imihango uhita umenya igihe intangangore yari yarekuriwe muri icyo gihe gishize, cyangwa se iyo ntangangore yapfuye igatuma ubona iyo mihango, uhita umenya igihe yari yarekuriwe. Ibi biterwa n'uko imihango uyibona hashize iminsi 14, hashize iminsi 14 ya ntangangore irekuwe. Ubwo rero bimeze gute? Muri kwezi kwa mbere niba yaragize iminsi 26 arakuramo 14 abonemo 12, ahita amenya ngo hafi ku munsi wa 12 intangangore yanjye yari irekuwe. Asange burya intangangore ye yari yarekuwe ku munsi wa 16 ku itariki 16. Mu kwezi gukurikira asanga yari yarekuwe ku itariki 9, mu gukurikira asanga yari yarekuwe ku itariki 2, hanyuma mu gukurikira asanga yari yarekuwe ku itariki 4. Hanyuma mu kwezi kwa nyuma tuzi iminsi y'uburumbuke igihe izatangira n'igihe izarangirira, ariko ntabwo tuzi intanga y'igihe izarekurirwa kuko afite ukwezi guhindagurika. Niyo mpamvu ntigeze nshyiramo itariki intanga ye yarekuriwe. Niba rero ufite ukwezi kudahindagurika, dusubire muri ya ndangaminsi yacu, muri Mutarama, muri Gashyantare, muri Werurwe mu kwezi kwa 3, hanyuma no muri Mata, akagenda abona imihango kuri ariya matariki. Hanyuma tukaza kubisuzuma tugasanga buri gihe yagiye agira iminsi 26. No kuvuga nkuko nigeze kubikubwira ngo kubona imihango kabiri mu matariki 2 mu kwezi kumwe ntabwo bivuga ko wagiye mu mihango kabiri mu kwezi. Reba mu kwezi kwa mbere yagiye mu mihango ku itariki 4, arongera ajyamo ku itariki 30, ariko ntabwo bibujije yuko duhitise dusanga yuko ukwezi kwe buri gihe kugira iminsi 26. No kuvuga ngo kwari kwarangiye, ntabwo wavuga ngo yari yagiye mu mihango kabiri mu kwezi kandi iminsi ye y'ukwezi yari yarangiye. Yagiye agira rero iminsi 26 idahinduka. Uyu mugore rero ukwezi kwe kureshya n'iminsi 26 buri gihe itagihinduka. Mu kubara ukwezi kwe azafata iminsi ukwezi kwe kugira akuremo 20, yongera afata iminsi ukwezi kwe kugira kuko itagihinduka akuremo 11. Hanyuma ahita amenya igihe uburumbuke bwe mumara cyangwa se igihe ashobora gusamiramo. Fata 26 kuremo 20 ubone 6, ufate 26 kuremo 11 ubone 15. Ahita amenya yuko iminsi y'uburumbuke ihera ku munsi wa 6 ikagenda ikagera ku munsi wa 15. Mwibutse ikintu kimwe cy'ingenzi, kuvuga ngo ufite ukwezi kudahindagurika ntabwo bivuga ngo ubone imihango itari kimwe buri kwezi. Ahubwo biba bivuga ngo iyo ubonye imihango usanga hashize iminsi ingana n'iyari yashize mu kwezi gushize. Kubera ko iyo uvuze ngo ubona imihango itari kimwe buri kwezi, icyo gihe uba urimo kwibeshya, cyane ko ukwezi kw'indangaminsi ko kutagira iminsi ingana. Twabibonye ko mu kwa mbere ni iminsi 31, mu kwa kabiri kuzagira 28, ukwa gatatu 31, ukwa kane 30. Icyo gihe rero ugize imihango ku itariki idahinduka buri kwezi nabwo yaba yahindaguritse wowe kuri wowe. Iminsi rero y'uyu mugore y'uburumbuke ihera ku munsi wa 6 ikageza ku munsi wa 15 nkuko nari maze kubisobanura. Nayishyize hano muri pink, no kuvuga ngo ihera ku munsi wa 6 ikagera ku munsi wa 15. Umunsi wa mbere ni umunsi yaboneyeho imihango. Yabonye imihango ku itariki 4, hanyuma umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu. Ku munsi wa 6 ahita amenya ngo iminsi y'uburumbuke iratangiye. Iyo rero ufite ukwezi kudahinduka ubuzi n'igihe intangangore irekurirwa, ufata iminsi ukwezi kwawe kumara ugakuramo 14, ugahita umenya buri gihe kuri uwo munsi kw'intangangore yawe irekurwa. Tuvuga urugero kuri uyu nguyu ufite ukwezi kw'iminsi 26, nafata iminsi 26 agakuramo 14, arahita amenya ko buri gihe intangangore ye irekurwa ku munsi wa 12. Ukibuka ku munsi wa mbere ni umunsi yabonye imihango. Niba rero ugira ukwezi kw'iminsi 26 idahinduka, buri gihe intangangore yawe irekurwa ku munsi wa 12. Uramutse ugira uku kwezi watwara inda cyangwa se wasama ukoze imibonano mbere mu minsi 5 ibanza, kuko intangangabo ziba zikiri nzima zifite ubushobozi bwo kubaho iminsi hagati y'3 n'5. Donc ku munsi wa 12 ukwezi kwawe intangangore yawe irarekurwa. Nibi intangangore yawe irekurwa ku munsi wa 12, ku munsi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 n'uwa 12, ubu ushobora gukora imibonano mpuzabitsina intangangabo zigategereza ntizipfe, intangangore ikazarekurwa hari izikiri nzima, kuko intangangabo ikenerwa kugira ngo habeho gukora imibonano mpuzabitsina ni intangangabo imwe gusa. Bikaba bifatanya na ya ntangangore
hanyuma ukaba urasamye. Nanone intangangore yawe nirekurwa ku munsi wa 12 biravuga ngo nayo ifite ubushobozi bwo kubaho hafi iminsi 2. Icyo gihe rero niba ifite ubushobozi bwo kubaho hafi iminsi 2 nukora imibonano mpuzabitsina ku munsi wa 12 cyangwa se wa 13, ya ntangangore yawe yarekuye ku munsi wa 12 izaba ikiri nzima, hanyuma intangangabo zinjiye zigende imwe muri zo ifatane nayo uburasana. Nuko nguko bigenda. Uyu mugore rero uzi yuko intangangore ye irekurwa ku munsi wa 12 ababizi imbere y'igihe yagiye mu mihango ku itariki enye ahita amenya ngo ku munsi wa 12 haza babaye irekurwa ry'intanga. Na hano mu kwezi kwa nyuma mu gihe kuri wa wundi ufite ukwezi guhindagurika we twananiwe kumenya igihe intanga yizarekurwa kuko afite ukwezi guhindagurika, uyu nguyu we duhita tubimenya kuko tumenya ko ari ku munsi wa 12 intangangore izarekurirwa. Iminsi y'uburumbuke rero iza muri pink, no kuvuga ngo ni iminsi 5 mbere y'uko intangangore irekurwa, ariko tukongeraho undi wo kwikingira cyangwa se kuvuga ngo ntaza kuba kwibeshya cyangwa se hataza kubaho resistance ntazi. N'iminsi 2 nyuma y'uko intangangore irekurwa ukongeraho n'undi umwe wo kwirinda wo kwikingira kugira ngo umenye neza koko iminsi y'uburumbuke wayivuyemo. Nuko nguko bigenda rero. Ahangaha niba tugeze kuri 30 ukwezi kukaba kugikomeza, icyo gihe ya minsi 3 nyuma azamenya ko n'itariki ya mbere z'ukwa 5 n'itariki ya 2 biri mu minsi ye y'uburumbuke. Noneho rero ikigomba kuzirikana nuko kubera ukwezi k'umugore atari uburyo bwo kwirinda gusama inda, ahubwo ni uburyo bwo kwimenya. Kubera iki? Kubera za mpamvu nakubwiye zitandukanye z'uko ukwezi kwawe gushobora guhindagurika utabizi bitewe n'impamvu runaka. Iyo rero ushaka gukoresha kubara ukwezi k'umugore nk'uburyo bwo kwirinda gusama, ubifatanya n'ubundi buryo kugira ngo utazibeshya. Kwa muganga rero bashobora kubikwigisha, ukajyayo ukabwira ko ushaka kwirinda gusama ukoresheje uburyo bwo kubara ukwezi, bakakwigisha kubifatanya n'ubundi buryo burimo nko gupima ururenda cyangwa se kubara ubushyuhe bw'umubiri n'ibindi n'ibindi. Ukwezi rero gushobora guhinduka mu gihe utiteguye cyangwa se utabizi, nabivuze. Niyo mpamvu ari byiza guhora ubara ukwezi kwawe kugira ngo nikunahinduka uzabimenye. Donc nkakubwira nti byaba byiza utunze indangaminsi mu cyumba cyawe, hanyuma ukazajya ushyira akaziga igihe cyose ubonye imihango ukamenya ngo nagiye mu mihango, ukwezi gushyashya kuratangiye. Cyangwa se nanone ukabyandika muri telefone yawe. Ubu dusigaye dufite telefone kandi ibirimo indangaminsi, ushobora kubyandika no muri telefone. Guhinduka rero ku kwezi bishobora guturuka ku bintu bitandukanye nk'uko nari nabivuze, ku byurya byahindutse, guhindura aho utuye, kugira agahinda, kugira ibyishimo, kurwara n'ibindi byinshi bitandukanye. Icyitonderwa, iyi formule hari abantu badakwiriye kuyikoresha. Abo ngabo ni bande? Ni abantu bafata uburyo bwo kuboneza urubyaro. Iyo ufata uburyo bwo kuboneza urubyaro ntabwo wavuga ngo nanone ngo ngiye guhita mbivanga n'uburyo bwo kubara ukwezi. Oya, burya ya mihango ubona iyo ufata uburyo bwo kuboneza urubyaro ibisa naho idasanzwe ukuntu ntabwo ari imihango kamere. Iyo uhagaritse uburyo rero bwo kuboneza urubyaro bigusaba amezi runaka kugira ngo ukwezi kwawe gusubire ku murongo. Bityo ubu ugomba kongera ukisuzuma ukabanza ukamenya uko ukwezi kwawe gusigaye kureshya kugira ngo ubone gutangira kuba wakoresha uburyo bwo kubara. Kwa muganga babigufashamo byaba byiza aho kugira ngo abari wowe ubyitekerereza. Nanone abandi bantu badakoresha iyi formule yo kuboneza urubyaro ni abantu bamaze igihe gito bakuyemo inda. Niba inda yaravuyemo umeze nk'umugore wabyaye, reka mpita mvuga wakuyemo inda n'umugore ukibyara, icyo gihe imyanya myibarukiro yawe bitarasubira ku murongo ngo itangire ivubure ya misemburo nahoze nsobanura tugitangira. Icyo gihe rero bigusaba igihe runaka kugira ngo imyanya myibarukiro yawe hamwe n'ubwonko bisubire ku murongo, bivubure imisemburo ituma habaho kujya mu mihango. Noneho kandi nanone iyo wakuyemo inda cyangwa se wabyaye, ukwezi kwawe kuba gushobora guhinduka ntikunganye iminsi na kwa kundi wagiraga mbere. Niyo mpamvu ugomba kongera ukisuzuma bundi bushyashya. Nanone abandi bantu ni ababyeyi bonsa. Igihe ukirimo konsa ntabwo ushobora kuvuga ngo urabara ukwezi kwawe k'umugore kuko kuba gushobora guhinduka, ntikumere nk'uko byari bimeze mbere cyangwa se ntikuze neza kubera yuko imisemburo yo konsa ubundi ibibuza yo kujya mu mihango. Rero ntabwo wavuga ngo uraboneza urubyaro ukoresheje kubara kandi wonsa, kuko haba hari indi misemburo isa naho iperitiriba cyangwa se idatuma ukwezi kwawe kugenda neza uko kubishaka.